kumusweje ministeri y'ubucuruzi n'inganda izatangiza kumugaragaro politike yo guteza imbere ibigo bito nibiciriritse kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'iyi gahunda hano muri studio turi kumwe na Bwana Sam Kamugisha akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe iterambere ry'inganda ndetse no guteza imbere abikorera muri ministeri y'ubucuruzi n'inganda mwiriwe neza mwiriwe neza hanyuma mu gutangira mwanza mukatubwiraho muri make kuri iyi politike izatangizwa ku mugaragaro ku munsi w'ejo bundi ni politike yo guteza imbere ibigo bito n'ibiciriritse muri make iteye gute ni bande barebwa n'iyi gahunda murakoze cyane iyi politike kuko ni politike yemejwe mu kwezi kwa kane uyu mwaka ariko kubera ikibazo cya covid ntabwo twashoboye kuba twahurira hamwe kugira ngo tutangize ku mugaragaro bityo ejo tariki 31/11 nibwo izatangizwa ku mugaragaro ariko kugenda byo bisobanuye ko yari twari twatangiye kwishyira mu bikorwa ariko kugira ngo tuyitangize ku mugaragaro tuyimenyekanishe muri rusange haba kuri rwego rw'abikorera abafatanyabikorwa n'abandi batandukanye ibindi bigo bya leta bitandukanye nuko ejo tuzahurira kuri Serena Hotel masaha ya 11 z'umugoroba tukayitangiza ku mugaragaro tumenyekanisha intego yayo tumenyekanisha ibikorwa biteganyijwe ipolitiki izibandaho cyane cyane urebye ku nkingi zirindwi ishingiyeho byaba guteza imbere ubumenyingiro gushishikariza cyangwa se gushakira gufasha ibigo bito n'ibiciriritse kubona igishoro amasoko umuco wo kwihangira imirimo n'ibindi bitandukanye Musanzwe hari izindi gahunda dusanzwe twumva nkari nka BDF igifasha nabo barwemeza mirimo bagitangira kuba bateza imbere ibikorwa byabo ahanga iyi gahunda itandukaniye hehe n'izisanzwe zihari aha navuga ko iyi politike yubakiye kuri politike gahunda yari isanzwe yari yarashyizwe mu 2010 yari igamije guteza imbere ibigo n'ibiciriritse ariko bitewe n'uko ibihe bigenda bihandagurika twasanze ko ari ngombwa ko iyi politike yavugururwa ko n'ibibazo byagendaga bigaragara byari bitandukanye hashyirwa politike yindi ku bijyanye na BDF rero nuko BDF ni imwe mu buryo bufasha gushyirwa mu bikorwa iyi politike mu bijyanye no kubona igishoro cyane cyane ku bigo bito n'ibiciriritse cyangwa se ku bantu batangira gushyashya kwihangira akazi yego umuntu wakwifuza kugira ngo nawe iyi gahunda imugereho nyine muri aba bafite ibigo bito n'ibiciriritse yanyurahe bigenda bite ni bande bagenewe ibikorwa babasha kubigeramo gute iyi gahunda uko iteguye nuko ejo bitewe nuko hari ikibazo cyo kuvuga ngo tugabanye abantu bahuriye ahantu hamwe muri hotel kuri Serena hazaba hari abantu 100 ariko abandi bazakurikira iki gikorwa cyangwa se uyu muhango mu buryo bw'ikoranabuhanga hari nazana kwita nka links cyangwa se umuyoboro bazanyuraho bagira ngo bakurikire uno muhango zaratanzwe hano hatandukanye yaba ku mbuga nkoranyambaga ugiye ku rubuga rwa internet rwa ministeri biriho buri ushatse wese ubumva re interest wese turabashishikariza ko mwakwitabira cyangwa se mwazakurikira uno muhango na cyane cyane ko ari ibikorwa bigamijwemo cyangwa se byizibandwaho cyane cyane ari guteza imbere abikorera no guhanga imirimo ari nayo intego y'igihugu cyacu murakoze cyane ndumva nyine ari kwifashisha ikoranabuhanga bakajya kuri mbuga nkoranyambaga za Minicom ariko wakongera ukabibutsaho gato ya ejo amasaha na igikorwa kizabera kugira ngo bazabashe kubikurikira igikorwa cyangwa se umuhango uzabera kuri Serena Hotel uzatangira saa 11 kugeza saa moya z'umugoroba aho abantu bazahabwa n'urubuga kugira ngo babaze n'ibibazo banasobanukirwe n'iki politiki igamije ariko wende nasubira muri makeya n'uko iyi politiki igamije guteza imbere ibigo bito n'ibiciriritse byo twakwita SMEs cyangwa se urubyiruko muri rusange rwo hari ikibazo cyane cyane cyo kubona akazi cyangwa se kwihangira akazi murakoze cyane kuri ibyo bisobanuro muduhaye tukaba twari kumwe na Bwana Sam Kamugisha akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe iterambere ry'inganda no guteza imbere abikorera muri Ministeri y'Ubucuruzi n'Inganda.